Ibihe byiza kuri mwese mwese bakurikira BTN TV muri aya masaha uyu ni umwete wageze amakuru akaba ari amakuru aza kwibanda ku ngingo z'ingenzi zikurikira. Mu karere ka Nyagatare umubyeyi aratabariza umwana we wavukanye ubumuga bukomatanye akaba nta bushobozi afite bwo kumuvuza. Imyanya itatu nubwo ni ibibuno bitatu muri make. Afite ikibuno gisanzwe, afite haruguru y'ikibuno naho hariho n'ibindi bibuno bibiri. Ubwo byose niko bisohokeramo umwana. N'abagenzi barinubira serivisi mbi bari guhabwa muri gare zitandukanye zikorera mu ntara y'Amajyepfo. Saa yine ukagenda saa saba. Cyangwa saa munani. Na saa munani rugere. Niba imodoka ari nkeya, umushoramari niyongeremo izindi. Na bamwe mu baturage bakoresha ubwiherero bw'isoko rya Ryabizi riherereye mu karere ka Rubavu baravuga ko bahangayikishwe n'ubwiherero bw'iri soko bushaje. Bakunda imeze ijinuka. Urana n'ugeruka no kuvidugwa na ruzi. Impungenge tutekereza gukundisa ziri guturuma iyo arimo ushana nk'uku nguku zirabungabungaga zikabungabunga zikabungabungira ku baturage. Ikaze makuru ku buryo burambuye na makuru mugiye kugezweho nanjye umufasha Fabiola nawe ndi kumwe na Ferdinand ku buhanga bw'ibyuma tubahaye ikaze. Dutangira n'amakuru twabateguriye kuri wa kane tariki ya 24 Kanama 2023 ubwo yakiraga indahiro z'abayobozi bashya barahiriye inshingano zo kwinjira muri guverinoma. Umukuru w'igihugu yatangaje ko bagomba gufatanya n'abo basanzemo mu kongera imbaraga mu buzima no gukosora ibyo basanga bitameze neza. Reka byinshi kuri inkuru tubibaze barusha impuhwe bihoyiki Kevin Christian. Umutoni Sandrine. Ndahiriye u Rwanda ku mugaragaro. Ndahiriye u Rwanda ku mugaragaro. Perezida wa Repubulika yibukije abo barahiye ko nubwo ari ubwambere binjiye muri guverinoma ariko nanone atari ubwambere bagiye gukorera igihugu, abibutsa ko ikibaye gusa ari uko bahinduye inshingano ariko bagomba gukomereza muri uwo mujyo. Bari basanzwe bafite n'indi mirimo cyangwa se barayigeze n'ikindi gihe ariko buri gihe ntawabura kwibutsa ko imirimo nk'iyi kuri uru rwego iba igamije kugira ngo abantu bafate inshingano kuri bo ubwabo ku bo bayobora ariko ikibisumba byose kikaba ko tuba dukorera igihugu cyacu. Umukuru w'igihugu yavuze ko abamaze kurahira ari umugabo umwe n'abagore babiri kandi bakiri bato, ibintu avuga ko biba byakozwe hagamijwe guha urubyiruko inshingano kugira ngo bakure bumva ko badakurikira gusa ahubwo bakwiye no kuyobora mu bikorwa byo kubaka igihugu. Atangaza ko kuba minisiteri y'urubyiruko yari yobowe n'uwari ukiri muto mu myaka byabaye ngombwa ko ahabwa uwo bakorana izo nshingano zo kuyobora nawe ukiri muto, bityo bikazabafasha mu kazi kabo ko kwita ku rubyiruko ndetse ko gufata inshingano kugira imico yubaka cyangwa iyobora bitari iby'abakuru ahubwo bikwiye guhera ku bakiri bato. Mu rubyiruko twari dufitemo minisitiri nawe mutoya ukura ariko yari umugabo nifuzaga rero ko tugira muntu n'umudamu ubu ndibwira ko urubyiruko rwacu ari abakobwa, abahungu, abagabo, abagore bazabibonamo kugira ngo babibonemo ariko ntabwo ari uko umwe ari umugabo undi ari umugore mu nshingano zabo, ahubwo bagomba kubibonamo mu bikorwa kandi bijyanye n'uko ababikora ababiyoboramo abandi bari muri ya myaka navugaga aho nabo ubwabo bari mu rwego rw'urubyiruko kugira ngo bigaragaze ko abagomba gufata inshingano hakiri kare batagomba kuba ari abo mu myaka nk'iyacu, ahubwo n'abatoya bakwiye kubibyirukiramo bakabikoreramo, nibyo biduha icyizere ejo hazaza kuko buri wese uko tugenda
arabagenda bashyira bagira ikirenge mu cyacu ni byiza rero ko byagira iyo ntera Umukuru w'igihugu yibukije aba bayobozi bashya barahiri inshingano ko bazisanzemo abandi bityo bagomba gufatanya haba mu kongera imbaraga mu bizima bazasanga ndetse no gukosora ibyo bazasanga bitameze neza Janine Munyeshuri wagizwe umunyamabanga wa leta muri Minisiteri y'Imari n'Igenamigambi ya Minuje ibijyanye n'ubukungu ndetse akaba yaramimazemo imyaka irenga icumi abikora nk'akazi ke ka buri munsi kuva mu mwaka w'2021 yari umuyobozi ushinzwe igenamigambi muri kaminuza y'ubuvuzi ya Global Health Equity ndetse akaba yari mu bagize inama y'ubutegetsi yayo Naho Major General Albert Murasira wagizwe ministri muri ministeri ishinzwe ibikorwa by'ubutabazi mbere yo guhabwa kuyobora iyi ministeri yari ministri w'ingabo kuva mu mwaka w'2018 umwanya yakuweho tariki ya 5/5/2023 ni mu gihe Sandrine Umutoni yagizwe umunyamabanga wa leta muri ministeri y'urubyiruko akaba yari umuyobozi mukuru w'umuryango Imbuto Foundation umuryango washinzwe na Madame Jeannette Kagame akaba yaratangiye kukuramo kuva mu mwaka w'2015 ndetse nyuma y'umwaka umwe ahita awubera umuyobozi mukuru Umutoni Sandrine akaba yarakoze mu miryango mpuzamahanga itandukanye irimo wita ku mpunzi muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika Ibarushimwe Biwoki Kevin Christian BTN TV I Kigali koze Kevin Christian naho umurenge wa Masaka wo mu karere ka Kicukiro hano mu mujyi wa Kigali umubyeyi witwa Muranga Adriane haravuga ko yatewe n'abagizi ba nabi bakamuhirikira inzu ndetse bakanamutemera imyaka ubuyobozi ntibugira icyo bumufasha byinshi kuri inkuru na Jeremy Iradukunda Uyu mubyeyi yitwa Umuranga Adriene tuye mu kagari ka Gitaraga umudugudu wa Kajevuba umurenge wa Masaka avuga ko yaje kugura ubutaka nawo mu muryango wa Mbumbu Rwanze gusa bikarangira ngo batamukoreye mitasiyo ariko bakemeranya ko mitasiyo bazaba bayikora nyuma yaho umuhungu muri uyu muryango afunguriwe akaza akabwira ababyeyi be guko ubu butaka batagomba kubwegurira umushi ibi rero nibyo byatumye Umuranga Adriene yegera abunzi gusa mu gihe imyanzuro yari itarafatwa ngo yaje gutungurwa n'uburyo ki abo muri uyu muryango biraye mu myaka yari yarahinze muri ubu butaka ndetse n'inzu yari yarashyizemo byose bagatemagura bagashyira hasi ubwo nyine icyo gihe tugura na mushikiwe hari mu mugabane wa mushiki ari kungurana bose n'ababyeyi bahari uwowe yarafunze aba muri gereza ubwo ro yari yafunguwe ngo ahita basanga arabigisha ngo hari ahantu ngo nta muntu ngo w'umushiki ushaka kazatugira mu butaka Ubwo rero ntekereza ko impamvu baje gukora ibi batekereje ko nihaza mu bujyana agaciro azabara hano hari hariho ingemwe za bya biti bitondagira kuri ntuza kuri senyenge nshaka guzakoraga kurutire kagasirimo gakeye hano harimo ibiti by'amoko yose harimo makadamia harimo amapapayi mwabibonye harimo imyembe harimo amatunda yera iki giti kinini cy'umwembe cyari kiriho ibyana mwakibonye iri yavoka yo yaneraga avoka ziryoshye cyane zitunga abantu bose zikanagwa mu kwabo bose bakazitoragura ariko kugeza uyu mwanya ngo baje kubimaraho tengwe n'abagabo abahungu b'uwo musaza bavuga ngo ntibashaka izimbibi mu butaka bwabo kandi ubwabunzi bazaduha imyanzuro kuwa gatanu bari batubwiye ko tuzaza gufata imyanzuro bo rero bahita bataha bavuga ngo nta kintu na kimwe kirarara mwa buriya butaka mbere yuko imyanzuro isohoka bahatemaguye ku manywa batangiye gutema izimbuto zose zira zose mwabonye n'uru rugo byose n'uruzitiro n'uru kwa gapango kari kameze bahabisenya ari ku manywa Akomeza avuga ko yagerageje kwegera ubuyobozi bwo muri aka gace ngo bube bwa mutabara ngo abereke akarengane yaje guhura nako nk'imyaka ye baje gutemagura bakayishyira hasi ndetse n'amazu gusa ngo nibagire icyo bamufashe ibi bigaragaza isura mbi biri mu mitwe y'abantu ikindi gitangaje ni uko ntibi byose uko mwabibonye nta muyobozi n'umwe w'umudugudu muri komite kandi komite iruzo y'abantu batanu wigeze agera aha hantu ubu hano nta muyobozi uretse umuyobozi w'isibo tinya kugira ngo umuyobozi w'isibo aba ari w'unkorera raporo mpamagara gitifu ntimbigenze nte ko banyimye raporo kuva kuwa gatandatu byabaye kandi buri wese namugezeho akomeza yifuza ko yafashwa agahabwa uburenganzira ku butaka bwe yaguze dore ko abufitiye n'impapuro z'ubugure ikindi kandi ni imitungo ye yangirijwe nayo akaba yayishyurwa icyifuzo cyanjye muri rusange icya mbere nuko nahabwa uburenganzira ku butaka bwanjye naguze kuko nabuguze rwose nanjye nigomwe ibintu byinshi kandi mbumaranye imyaka 9 ibi byose nabikoze bari kureba izi bibiti nabiteye bimwe ari n'imbuto nzikuri wabo
byari bimaze kwera nashakaga ko nabona uburenganzira bw'ubutaka nkishyurwa ibintu byanjye byose byangijwe bigahabwa agaciro ndetse n'izi nzu zanjye zose bakizase bakazubaka ku ruhande rw'abaturanyi be nabo banenga imyitwarire yabo mu muryango wa Mbumbu Rwanzi ngo kuko ibi bakoze bitari bikwiye ikindi kandi ngo bagakwiye guhanwa by'intangarugero gusa ibi bintu nabonye bidasanzwe ndi mu bantu bahageze nka samaya za mu gitondo dusanga ibintu baratemaguye inzu yasenywe kandi bigaragara ko habagamo abantu ukagira ngo abantu babikoze ntago babaga mu gihugu kandi twe tuzi ko muri iki gihugu ibi bintu bitagakwiye kongera kuba kuko ubirebye ntaho bitandukaniye n'ibyabaye 94 ariko twageze aha turebye ukuntu amazu yasenywe imbuto batemaguye turumirwa rero ariko nawe ndutungurwa nuko inzego z'ubuyobozi zibanze zabihunze cyakoranwa ubugome kuko nubwo bafitanye amakimbirane n'umuntu ntabwo kwiye gufata imitungo ye ngo yangize gucya kuko ni kigaragaza ko niyo bari kuhamusanga bari kumutema harimamo kugarura kahise mu gihugu harimo ingengabitekerezo ndetse ishobora kugarura ibintu bibi mu Rwanda harimo ironda karere harimo ibintu byinshi bibi cyane ndetse umuntu atiyumvisha ko byakongeye kuba mu gihugu uyu munsi BTN TV yagerageje kuvugisha ubuyobozi bwo mu murenge wa Masaka inshuro zose twabahamagaye nago bigeze bitaba telefone yacu mu gihe abo muri uyu muryango wa Adrienne bo bavuga ko kuri ubu ngongo isaha ku isaha basiga ubuzima ko icyo ari ikimenyetso simusiga cy'uko ngo iyo bagira uwo basanga muri ubu butaka ngo bari kumuhitana dore ko kandi nubwo basenyaguraga iyi nzu ngo hari umuntu warurya nyemo nawe bikarangiza ngo bamwangije ubuyobozi nibugire icyo bubafasha nge ndi Jeremy Iradukunda iyi ni BTN TV umujyi wa Kigali arakoze mugenzi wacu naho umuturage witwa Fiona Mbabazi utuye mu murenge wa Nyagatare mu karere ka Nyagatare mu ntara y'Iburasirazuba haratabariza umwana we wavukanye ubumuga bukomatanye akabasaba abagira neza kumufasha kumuvuza ngo dore ko ubushobozi bumaze kumushirana byinshi kuri inkuru n'umuyange Jean Baptiste imyanya itatu nubwo ni ibibuno bitatu muri make afite ikibuno gisanzwe afite haruguru y'ikibuno naho hariho n'ibindi bibuno bibiri ubwo byose niko bisohokeramo umwana Uyu mwana utabarizwa n'umubyeyi wutuye mu karere ka Nyagatare avuga ko ngo yavukanye ubumuga butandukanye burimo ubw'amaguru ndetse ngo akaza no kuvukana imyanya igera kuri itatu inyuramo umwanda mu gihe ashatse kwiherera. Amazina yanjye nitwa Mbabazi Fiona nkanoye murenge wa Nyagatare akagari ka Barisho. Ngo umwana wanjye yaravukanye ubumuga bw'amaguru n'ubwo afite n'ibibuno bitatu. Ahandi umugongo yari yaravutse ho yavutse mu mugongo hasa n'ahasohokeye nyuma ho baramubagarakira ikibazo mfite n'ayo maguru niyo myenge itatu nayo akineramo kugeza ubu ngubu nyisiragira mvuza nyuma y'ibyo ngibyo kwa muganga bambwiye ko bagomba kumubaga nyine ibyo bibuno bibiri afite hanyuma bakabifunga bakayobora neza amara bakabifunga hanyuma iyo myenge igakira ndagwite yambwiye ko bizatinda ariko byo bakazamubaga n'umutsi bakawugorora Uki gisima amaje gushyiraho ni cya munani ni cya cyenda. Ubwo yambwiye ko ubutaha n'ingaruka ushaka kuzamubaga hanyuma imitsi bakayigorora neza bakamwambika udukweto. Uyu mwana avuga ko ngo bitamworohera kumuvuza ari wenyine dore ko ngo ise bamubyaranye yitabye Imana ubwo yaramutwite akaba ariyo mpamvu ari kwiyambaza abagira neza kuba bamufasha muri ibi biharimo byo kuvuza uyu mwana. Kugeza ubu ngubu ufasha amaje kunshira nabwo kuvuza umwana dore ko na se yitabye Imana amutwite nkabasaba umugira neza waba ufite icyo yamfasha ko yamfasha kuri iyi nimero 078 59 14 17. Amazina ni Mbabazi Fiona uwagira icyo yamfasha Imana yamuha umugisha. Uyu mubyeyi kandi avuga ko nubwo ahabwa icyizere n'abaganga bamubwira ko uyu mwana wazakira we avuga ko bikomeje kumubera ihurizo kumuvuza dore ko avuga ko ngo kuva yavuka atigeze yicara n'umunsi n'umwe ahora mu ngendo ashakisha uko yamuvuza akavuga ko ubushobozi bwose bumaze kumushirana akaba ari aho kwiyambaza abagira neza. Umuyange Jean Baptiste BTN TV mu karere ka Nyagatare
Aya makuru ari kunyura live kuri Facebook yacu akaba ari BTN TV Rwanda. Umuryango BRICS wakiriye ibihugu bishya birimo Arabia Saudite, impuguke mu bukungu zivuga ko uyu muryango ufite imbaraga kandi uri gushaka guca intege politike y'Abanyamerika n'Abanyaburayi imaze imyaka iyoboye isi. Kevin Christian arakomeza. Afrika ati bumi bara. President Ramaphosa. Sinjinda Ibihugu byibumbiye mu muryango w'ibiri kwihuta mu iterambere ry'ubukungu uzwi nka BRICS biri mu nama ya 15 y'abakuru b'ibihugu na za guverinoma yatangiye ku itariki 22 Kanama 2023 ikaba iri kubera muri Afurika y'Epfo. Ni inama Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame ahagarariwemo n'umunyamabanga ushinzwe Afurika y'Iburasirazuba muri Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga n'Ubutwererane Profesori Nshutimanase. Ikaba inama yitabiriwe n'abayobozi barimo Perezida wa Afurika y'Epfo yanakiriye iyi nama Cyril Ramaphosa, Perezida w'Ubushinwa Xi Jinping, Minisitiri w'intebe w'Ubuhinde Narendra Modi na Perezida wa Brazil Luiz Inácio Lula da Silva. Ibihugu 69 bitari ibinyamuryango bikaba bihagarariwe muri iyi nama. Impine BRIC yahanzwe mu mwaka 2001 n'uwari umuyobozi ushinzwe ubukungu mu kigo cy'imari cya Goldman Sachs gifite icyicaro i New York muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika Jill O'Neill mu bushakashatsi yari ari gukora. Izo nyuguti zari zihagarariye ibihugu birimo Brazil, Uburusiya, Ubuhinde ndetse n'Ubushinwa. Iyi S ikaba yaraje kwiyongeraho nyuma y'uko muri uyu muryango hinjiyemo Afrika y'Epfo. Uyu muryango wihuje mu mwaka 2009 mu buryo ariko butari bwafashe icyerekezo, ushingwa mu buryo bwo guhangana na Leta Zunze Ubumwe za Amerika yasaga nk'iyoboye isi ifatanyije n'ibihugu byo mu burengerazuba bw'isi. Ni igitekerezo cyatangijwe n'Uburusiya nk'igihugu kitajyaga imbizi n'ibyo bihugu. BRICS ni umuryango utagizwe n'ibihugu byinshi nk'uko bimeze ku muryango nk'uwabibumbye, Banki y'Isi cyangwa umuryango w'ibihugu bicukura peteroli OPEC. Abakuru b'ibihugu na za guverinoma muri ibi bihugu bigize uyu muryango bakabahura rimwe buri mwaka, ndetse uko umwaka utashye ibihugu bigasimburana ku buyobozi bukuru bwabo. Kuri ubu BRICS yihariye hafi 40% by'abatuye isi, ndetse ifite kimwe cya kane cy'ubukungu bwose bw'isi. Intego yayo ikaba ari ugukomeza ubufatanye mu by'ubukungu ndetse no kongera ubucuruzi ndetse n'iterambere mu bihugu bitandukanye, aho mu mwaka 2030 uyu muryango uteganya kwiharira nibura 50% by'umusaruro mbumbe w'isi yose. Ibi bihugu uko ari bitanu byose biri mu muryango w'ibihugu 20 bifite ubukungu buteye imbere G20, ndetse byose bikaba bikorera ku bwumvikane ku buryo nta gihugu na kimwe kivuga ko kiruta ikindi, wenda kikaba cyagira ijambo kurusha ibindi. Kuri uyu wa 24 Kanama 2023 ibihugu nka Argentine, Misiri, Irani, Ethiopia, Arabia Saudite na Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu nabyo byinjijwe muri uyu muryango, aho bizemerwa nk'abanyamuryango bashya guhera ku itariki ya 2 Mutarama 2024. Hari mu ijambo rya so na Perezida wa Afurika y'Epfo Cyril Ramaphosa. We have reached agreement on the guiding principles, standards, criteria and procedures of the BRICS. Twemeranije ko tugendeye ku mahame agenga umuryango n'ibigenderwaho bijyanye no kwakira abanyamuryango bashya biganisha ku bikurikizwa mu kwagura umuryango wa BRICS. Nk'uko byaganiriweho birambuye, twakiriye Argentine, Egypt, Ethiopia, Iran, Arabia Saudite na Leta Zunze Ubumwe z'Abarabu nk'abanyamuryango bashya buzuye ba BRICS guhera tariki ya 2 Mutarama 2024. The membership will take effect from the 1st of January 2024. Impuguke mu bukungu akanaba umwarimu muri kaminuza Strato Habyarimana avuga ko uyu muryango uko ukomeza kwakira abanyamuryango bashya biraza kuwongerera imbaraga, ndetse na nyuma yaba bakiriwe none hakaba hakiri ibindi bihugu byifuza kwinjira muri wo. Intego ikaba ari uguca imbaraga politike imaze imyaka myinshi y'Abanyaburayi ndetse n'Abanyamerika iyoboye isi. Hari ku murongo wa telefoni mu kiganiro yagiranye na BTN TV. Umuryango wagiyeho ushaka kwigaragaza no guhangana na nibyo ari bisanzweho, nagiye kuvuga ngo system isanzwe n'ubuzi ko mbivuga mu Kinyarwanda. Birashaka guhangana na n'uburyo isi yari iyobowe mu buryo busanzwe. Yego, urumva rero ko uko bagenda babona ibihugu byiyongeraho niko bagenda bagira nyine ijambo, niko bagenda bagira imbaraga zo kubasha guhangana n'iyo system bari basanzwe bahanganye nayo. Kuri ubu bari bahagaze ku baturage bageze kuri 40% by'abaturage b'isi, ariko urumva biyongereyeho ibihugu nka Ethiopia. Ethiopia ni igihugu cya kabiri gituwe cyane muri Afurika, ngira ngo urabizi. Yego, abaturage benshi. Biyongereyeho Misiri nayo ifite abaturage benshi, ariko uretse no kureba no kuvuga ngo turashaka kwiyongera nk'isoko
iyo abaturage mubare abaturage biyongera ni isoko riba ryaguka haniyongeraho n'imbaraga z'ubukungu yego nka Misiri urabizi ko ari igihugu kiri muri bitatu bya mbere bine bya mbere muri Afrika Ethiopia urabizi kiri mu bihugu biri kuzamuka cyane muri Afrika nibindi bihugu bashyizemo nka za Iran ibihugu byose barebye bashyizemo bifite icyo bizana haba mu rwego rw'ubukungu haba mu rwego rw'abaturage byo kwagura isoko bituma rero bashobora kugira imbaraga zo kubasha guhangana n'iya system ine ya system bari basanzwe bashaka guhangana nayo urabona ko iyo bashyizemo igihugu nka Arabia Saudite igihugu nka Emirat Arabs ni usanga hari ikintu bongeramo mu bijyanye n'ubushobozi bw'ubukungu twizere ko ari ibi cyangwa hari ibindi bihugu biri mu nzira nabyo byiteguye kwinjira muri uyu muryango kuri ibihugu byari bimaze kugaragaza yuko byifuza kujya muri uyu muryango birarenga 2022 ndetse hakaba n'ibindi byari byagaragaje yuko mu by'ukuri bibonye uburyo byemerewe byashobora kujyamo bigeze nabyo kuri 40 urumva ko ibihugu bibishaka ni byinshi ariko tuzi neza icyo nsaba icyo ntekereza nuko wenda mu myaka 2-3 iri imbere tuzabona n'ibindi bihugu nanone byemerewe. Reka tubashimire murakoze ku mwanya wa Ministrato. Namwe murakoze. Uretse ibihugu bitandatu byakiriwe muri BRICS hari ibindi bihugu bigera kuri 40 birimo Algeria, Bolivia, Indonesia, Cuba, Republika ya Demokarasi ya Kongo, ibirwa bya Comore, Gabon, Kazakhstan nabyo byagaragaje ubushake bwo kujya muri uyu muryango. Ibi bihugu bibona BRICS nk'amahirwe yabifasha kuzamura ubukungu, ubucuruzi n'ishoramari ryabyo bigahangana n'ibihugu bya Amerika ndetse n'ibindi bihugu byo mu burengerazuba bw'isi. Kutanyurwa ndetse no kutishimira ubuhangange bw'ibi bihugu bikize kwatewe n'uko mu bihe bya COVID-19 n'icyenda aho ibikorwa byo kwita ku buvuzi ndetse no kubona inkingo zo guhangana n'iki cyorezo byihariwe n'ibyo bihugu bikize ibikizamuka mu bukungu birazahara ibyatumye byinshi bizinukwa Amerika ndetse n'ibindi bihugu binywanye byayo. Arakoze Kevin Christiana mu ntara y'Amajyepfo abagenzi bari kwinubira serivisi mbi bari guhabwa ngo muri gare zigize iyi ntara. Mahoro Samson harakomeza. Iyo ugeze muri gare zitandukanye korera mu ntara y'Amajyepfo wasanga urujya n'uruza rw'abantu benshi baje gutega ariko ugakunda no kubona kenshi na kenshi binubira serivisi bahabwa namwe mu majansi akorera muri izi gare. Bamwe mu bagenzi twasanze muri izi gare zitandukanye bavuga ko nga kenshi na kenshi bakunze gukatisha amatike abajyana iyo bajya ariko ugasanga amasaha bahawe yo kugendera dakunze kubahirizwa ugasanga bibicira imirimo yabo ya buri munsi mu ngendo zitandukanye. Ikibazo cy'abagenzi uyu urebye rwose usanga bari guhohotera usanga ayaba yayatanze yuzuye kabisa ariko ugasanga kugenda igihe cyanditse ku itike ye ukabona ntabwo kiri gukurikizwa kandi bavuga yuko umugenzi yatinze ku isaha ye adasubizwa kubera iki wese akerererwa noneho bavuga yuko iyo akererewe adasubizwa. Iyo urebye rero usanga rwose niba ari imodoka nkeya ntibazongere n'urugero agiyemo business runaka ugasanga kabisa irapfuye ugasanga kabisa ya modoka nyine iramubangamiye yateze nari mfite akazi nkorera i Kigali umuntu akabaye ndi ku kazi yego bavuga ko iki kibazo kimaze kuba umuco aho bibaza nimba imodoka zaba zarafunzwe zitwara abagenzi muri rusange kuko bavuga ko ngo bimaze kuba ibya buri munsi. Batangazwa cyane no kubona abaje gushaka izi tike baje nyuma ari bakunze guhita bahabwa iserivisi bakagenda mbere kandi hari abandi bakatishije amatike kare ariko batigeze bagenda. Ikimenyane byanze bikunze kigomba kuzaba hari umuntu wasanga akabaye sambiri n'igice baduati cya saa saba n'igice ba saa saba n'igice bamwe bazwi nyine bagiye twebwe turakicara nk'uko nagiye kuvuza kumva bitaba bibambara tetike hagiye bazwi birangira twebwe dusigaye ufite saa yine ukagenda saa saba cyangwa saa munani na saa munani rugeretse imodoka ngo wenda ngo iba yapfuye ngo y'iyo saha yawe ntabwo nzi ko kampani igira abakanishi kubera iki cyo kintu badahita bagikora ngo gihite kiva mu nzira ariko bakomeza bavuga ko hari igihe banga gutega izi modoka nyamara ariko ngo bajya no gutega taxi minibisi ugasanga nazo zurije ibiciro. Rero ni nko kuva mu karere ka Ruhango ujya mu karere ka Muhanga byamaze kuba umuco yuko taxi minibisi iguca inoti y'igihumbi. Bifuza ko muri zigari hashyirwamo inzego z'ubuyobozi zimwe mu majansi akora amakosa yo guha serivisi abagenzi nabi ubundi ngo zigahanwa cyangwa se ngo ikigo cya RURA kikaba cyafatira imyanzuro aya majansi atanga serivisi nabi ku bagenzi. Dusaba
kugira ngo bubahirize umuntu uko asa uko angana uko ameze babashe kumukorera serivisi nk'uko nyine imeze neza kandi ikintu cyakorwa rero cyakazwa cy'ingamba nko mu makampanyi niba imodoka ari nkeya umushoramari niyongeremo izindi ihohoterwa mu bagenzi kabisa bagendere kugenda rura nayo buriya ikintu twayiganiriza ya kongeraho wenda wabona hari nk'izaparitse wenda hari kubera yuko bino bintu by'ibiciro by'imindagurika by'ama essence wabona wenda hari ukuntu wenda ibinyabiziga bimwe biba byifata bikaba biparitse kubera ngo hari ukuntu bigomba kubera ibiciro. Ibi byatumye umunyamakuru wa BTN TV avugisha umuyobozi w'intara y'amajyepfo Kayitesi Alice kugira ngo tumubaze nimba hari icyo bashobora kunoza nk'ubuyobozi bw'intara korere yazimye muri gare zitandukanye zikorera muri intara kugira ngo abagenzi boroherezwe n'ingendo bakora za buri munsi. Uyu muyobozi yaje kudusubiza agira ati nka usibye ku cyumba mu bantu bamwe bakivuga ariko nari ntarakimenya neza uko kimenye turaza gukurikirana tukorane na kampani zikorera mu majyepfo turebe ikibazo cyaba kirimo ariko nta usibye kuba wanyura ahantu ukabona ko wenda hashobora kuba abantu barimo muri gare ugakeka ko akenshi bikunda kugaragara ariko n'ubundi twagize event zizana abantu benshi kuko ari wowe ubimbwiye reka tubanze turebe ikibazo uko kimeze tumenye n'impamvu zacyo turebe n'icyo twafatanya n'inzego zibishinzwe kubonera abaturage igisubizo. Urujya n'uruza rw'abantu benshi muri gare zitandukanye wasanga benshi babinubira kuhabwa serivisi zitameze neza cyane cyane abahabwa amatike ariko isaha bahawe ugasanga atari zo bagenderaho nyamara ugasanga nyuma hari abandi baje gukatisha nyuma bo bagahabwa izi serivisi. Abagenzi hafi ya bose bifuza yuko ngo uyu muco utari mwiza ugaragara muri gare zitandukanye wacika burundu maze abagenzi bose baje gutega bagahabwa serivisi kimwe. Iyi ni BTN TV ngende Mahoro Samsoni ahandi ni mu ntara y'amajyepfo. Arakoze mugenzi wacu Mahoro Samson. Tugarutse hano mu mujyi wa Kigali kuri uyu wa kane mu kagari ka Biryogo umurenge wa Nyarugenge mu karere ka Nyarugenge abaturage bagaye imyitwarire y'umugabo aho umugore yaje kumwaka indezo y'umwana dore ko banatandukanye uyu mugabo agahitamo kurira moto akigendera. Reka byinshi kuri inkuru tubibaze Remy Ngabonziza. Nahagana saa 11 z'umugoroba zo kuri uyu wa kane nibwo ho mu karere ka Nyarugenge mu murenge wa Nyarugenge umubyeyi twa Mukamana wabanagana niyo nsaba Claude uzwi ku mazina ya Yangsi dore ko yamenyekanye mu kugenda yambika ibyamamare bigiye bitandukanye mu Rwanda yaje kujya kumwaka indezo y'umwana babyaranye nk'uko asobanura icyatumye afata umwanzuro wo kuza kwaka indezo uyu Yangsi design. Nabanaga n'umugabo wanjye ari fasharana inzu ibura iminsi ibiri wigeze ubibwira inzego z'ibanze iki kibazo cyawe kuko yagiye banahari icyo nsaba nyine ni uko bandenganura kuko kwivana ahantu ufite aho kuba ko kuba njye n'umwana nta n'igituma umwana afite icyo nshaka nyine uko bandenganura umwana ukabona uburenganzira bwe mu gihe twamaranye twari dufite iduka rimwe na hano uri kubona ni ahacu turarifungura ari umuryango wundi wa kabiri twafunguye umuryango ni njye wawufunguye mukoreramo ubwo amaduka abiri n'irindi duka ririmo amamashini ateriye ridodo n'imodoka umusitari akenshi yajya arambwira yuko nyine aho ageze ni urwego arimo ntari ku kigero cye ntajyaga nyibwira nakumva yuko bamwe mu baturage bari barahangaha bashungereye bavuga yuko ibyakozwe na Claude uzwi ku mazina ya Yangsi bitakagombye kuba byakorwa ngo yakagombye kuba umugabo agatanga indezo ndetse agafatanya n'uyu mubyeyi kurera uyu mwana kugira ngo ashobore kuba yagira ubuzima bwiza. Naje mu kibazo cya mushiki wanjye witwa Mukamana Eugene akaba ari mushiki wanjye nkurikira akaba yari yashakanye niwo bita Niyonsaba Claude bamaranye hafi imyaka itatu n'igice bakaba barabyaranye umwana umwe bakaba bagiye batura ahantu henshi hatandukanye bakagenda bajyana n'ibibazo bitandukanye kuko uyu munsi noneho byaje ku bibazo birenze rusange ahantu babaga muri Norvege bajyanye ibibazo
byo kuba umugabo yarafite abandi bantu akundana no ku ruhande urugeragara nkaho yashakaga kumuta akamusiga mu nzira nyakigendera akishake akisangira ubandi bari bafitanye gakundo ku ruhande cyo dukeka nuko bafite uco kuba bafite ukuntu bwa ku ruhande bitewe nuko bamutumiza ku kagari naze akaza uwo mushiki wanjye ari we kandi ari vine amaze kuhava bimaze kuba inshuro eshatu zose baramutumiza ugakaba isaha saa munani yagera naze yagera saa kumi n'ebyiri igitifu akabona kumwakira undi yahavuye ni mu gihe kugeza ubwo twatunganyaga iyi nkuru twagerageje kuvugana na Yangsi ntibyadushobokere dore ko yahise yurira moto akigendera ndetse tugerageza no kuvugana n'ubuyobozi ubwo aribwo bwose burebwa n'iki kibazo nabyo ntibyadushobokere gusa kugeza ubwo twatunganyaga iyi nkuru mu masaha y'umugoroba inzego za polisi zikaba zari zimaze kuba zafata umwanzuro wo gufunga iri duka Yangsi Design yakoreragamo kugira ngo ikibazo afitanye n'ubabyaranye gishobore kuba cyakemuka Remy Ngabo Nziza BTN TV ho mu mujyi wa Kigali mu karere ka Nyarugenge Dukomeje n'andi makuru twabateguriye abaturage batuye murenge wa Nyarubuye mu karere ka Rusizi mu ntara y'Iburengerazuba baratabaza ni nyuma y'uko ikiraro bakoreshaga ngo cyasenyutse none kuri ubu bakaba bafite impungenge ko mu gihe cy'imvura igishobora kuzabambura ubuzima byinshi kuri iyi nkuru na Akimana Ernest cyaracitse tunyura mu mazi tubura aho tunyura bituma n'abana kujya ku mashini guhuza bakikubitamo tukaragiriza Uyu mubyeyi dusanze rwagati mu mugezi wa Rubyiro ngo yaragiye ku isoko rya Nyakabuye avuga ko ahawuze ikirara kiza kiza gusenyuka nyamara ubu ngo ari kuvugagira umugezi ibintu bimwe mu bimuteye impungenge cyane kuyo batumye abana guhuza imyumbati akenshi ngo bakunda kugoma bakabura ndikomoka nambuka njya ku isoko rya Nyakabuye cyaracitse tunyura mu mazi tubura aho tunyura bituma n'abana kujya ku mashini guhuza bakikubitamo tukaragiriza tuvuga ariko ntacyo bitanga utekereza kuva n'inzu zikimara gutwara imiraro ubucuruzi bwacu bwahise buvaho nta kintu kiboneka twashobora ko kugihe cy'umunsi w'isoko twashobora kubona gato n'imyaka ariko ngo nta n'ibiro mirongo itanu tubona by'imyaka kubera ko ikiraro cyavuye nta bantu bakihanyura kubera ko abahanyura guhuzwa twabagira n'ingorane bikabatwara gutuma abantu tujya kumwe batugurira urabona ko hari hakiriho imiraro n'umuhanda uhari neza nta kibazo ariko aho ibiraro byose bimaze gutwikira bimaze kwangirika uruzi rumaze kwitwara ahose amaze gukumva ntabantu bongeye kwangira ikibazo twagiye tukigaragariza izindi nzego ariko bakavuga ko bakibyigaho aho kugeza kuri umunsi wa nyuma ikibazo turabona kigaragara cyane ibiraro byari bihari byarashaje ibindi uruzi urabitwara inka haje nyine ibiza uruzi ruzura rurabitwara ibisigaye nabyo birasaza nyine ubu ngubu imvura itararwa birakunda ucamo nyine wagiye ubona bamwe basimbagurika abandi banyuramo hasi ariko iyo rwuzuye bimwe nabyo twashe bimwe rwuzura bitwambura ukabitwara tujyana abana bajya ku mashuri dufite ikibazo nyine abana baca mu mazi dufite impungenge ko uruzi rwazabatwara kuko hari ubwo abatoya biga muri garidiyeni n'abo mu wa mbere bajyana n'abakuru wa gatandatu bajyana nabo mu wa gatandatu ugasanga rero baragenda uruzi rwakuzura ukabatwara inkweto rwo ruzi bambura ukazitwara amakaye kajoma rukabitwara mbega gatuma ubwigunge muri make icyifuzo cyabo ni uko bakubakirwa iki kiraro kuko ngo bibadindiza mu iterambere ndetse n'ubuhahirane hagati yabo basaba leta no kubikorera iki kiraro kugira ngo akazi kacu kongere kabeho gashobote n'imigenderanire yongere ibashe kuba yasohoka ariko muri ano nk'iyi santere yose amazu yose yose arafunze nta nzu n'imwe igifunguye ko badufashe natubahire ko batubakira ikiraro turasaba leta ko yadushyiriraho ikiraro cy'amaguru cyahozeho bakadukorera inzira y'amaguru turaza twambukiraho tukajya guhahirana n'Inyakabuye abana bacu bakabona aho baraza banyura bajya ku ishuri nk'uko nyine ibyo biraro byahozeho n'ubundi leta ikabidufasha n'ubundi kuko isantere ikomeye iriho abacuruzi ducuruza hari abambukiranya tujya guhahira na Nyakabuye ariko ubu nyine turi mu bwigunge nyine urabona ko turi mu bwigunge umuyobozi w'akarere ka Rusizi wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu Ndagije Imana Roy Munyemanzi avuga ko boreje itsinda ry'abakozi ngo bajye kureba kuri iki kiraro cyakuboka imvura itaragwa ni mu butumwa bugufi yoroje BTN TV ku muntu wa telefone aho yagize ati niba ari ikiraro mwashakiraga hamwe n'ikindi giherutse gusenywa n'imodoka yahakoreye agisida twohereje itsinda ry'abatekinisiye gukora inyigo na bije kugira ngo bisanwe mbere y'uko imvura itangira kugwa iki kiraro cyahuzaga abaturage bo mu tugari twa Nyabintare Kamano n'Amashyuza n'igice kimwe cy'akagari ka Higiro muri Nyamasheke abahati bavuga ko kibateye impungenge kuko imvura iramutse iguye kitarakorwa gishobora no gutwara ubuzima bw'ababo Akimana Ernest BTN TV
Inyakawe mu karere ka Rusizi. Aha ni naho dusoreje amakuru twari twabateguriye muri aya masaha. Reka mbashimire mwese twabanye muri aya makuru. Nshimiye Ferdinand uri ku buhanga bw'ibyuma. Reka nshimire kandi ikipe ngari yabateguye amakuru kugira ngo abagereho gatanu kuri gatanu. Mwari kumwe nanjye umufasha Fabiola ndabakunda.